ikaze kuri uyu muyoboro jide si uburyohe bw'imyandiko aho yumvira icyanga cy'amagambo uyu munsi tugiye kwinjira mu mateka y'u rwanda turebe ibitero byo kwagura no kurinda igihugu ibigwi bitazibagirana muti wabivanye ibi rero byaho nabivanye ndaza kuba kubwira ku musozo w'ibi bitero byo kwagura no kurinda u rwanda ibigwi bitazibagirana ikaze bari ku murange judece jean daniel tsindayigaya uba usaba mbere na mbere gukora sabusikarayibu layike na komenti kugira ngo iki cyanga kiri muri ibi bitero byo kwagura no kurinda u rwanda ibi bitazibagirana kigere kuri benshi kwaguka k'u rwanda kuganza kurinda umunyarwanda aho ari hose kugira igitinyiro kwihesha agaciro n'ibindi ubisanga mu byaranze abakurambere b'intwari bitangiye u rwanda uwo murage warandaranze ukomeje kuranga u rwanda rwo muri iki gihe mu misozi miremire n'amashyamba mu biyaga n'inzu zinini mu ndege zo mu kirere ku mongona nijoro mu mvura kuzuba ku rugamba bahanganye nabo mu bihugu bya afurika n'uburayi dore bimwe muri ibyo bigwa bihera mu kinyejana cya kane kugeza mu kinyejana cya makumyabiri igitabo amateka y'u rwanda kuva mu ntangirwo kugeza mu mpera z'ikinyejana cya makumyabiri cyatangajwe na komisiyo y'igihugu umwe n'ubwiyunge kigaragaza amateka y'uko u rwanda rwagutse ruhereye ku musozi wa gasabo kugeza uko runga n'ubu rwari muri ako gace k'aho umugezi wa nyabugogo uvera mu kiyaga cya muhazi ruyobowe n'umwami ruganzu bwimba abakomoka kuri bwimba bari basanganywe igice cy'ubwanashyambwe nibo bashatse kwagura ingoma yabo iki gitabo kigaragaza ko ubwanashyambwe bwageraga ku musozi wa kabuye jabona na bwera icyo gice kandi cyagiye cyongerwaho n'indi misozi y'icyagereranywa nk'ibihugu ni imisozi y'uburiza hayoborwaga na migina wishwe na kigeli wa mbere mukobonya iyoubusigi mu gice cy'urukiga ndetse n'igice cy'ubusarasi ahari imisozi yambukiranya tare na shyoronge muri ayao mateka kandi iki gitabo kigaragaza ko abanyarwanda bari bamenyereye kwaguka k'u kwa rwanda ku buryo kuri rubanda rusanzwe u rwanda rwari igihugu kigali cyageraga aho ijuru riterwa inkingi mu cyerekezo cy'amajyepfo umwami Marugwe rugwe ingoma mu gihumbi magana atatu mirongo ine na gatanu kugeza mu gihumbi magana atatu mirongo irindwi n'umunani abifashijwemo n'umuhungu we mukobanya yigaruriye ibice byinshi byo hakurya ya nyabarongo birimo ubushegeshi ariho ruyenzi muri Kamonyi Munyagitunda rukoma muri Kamonyi bunyatwa muri murindiza ho muri muhanga iduka yigaruriwe burundu na mibambwe sekarongora umutabazi yifashishije ingabo ze n'amacuti ye yiganjemo abasinga bashiraya nk'abasabugabo wo mu bwami bw'ababanda n'igice cy'umuryango we kirazima kuva ubwo abami benshi b'abanyiginya batangira gutura i nyanza ndetse n'ibitero byinshi bigatera ariho biturutse nk'uko tubisoma muri iki gitabo cy'amateka y'u rwanda ruganza ndori wimye mu 15 kugeza mu5 akaba ari mwene ndahirocyamatare yatsinze nduga yose harimo na rukoma mayaga kabagari na marangara ni ho yashinze ibirindiro byo gutera nyundo ya bunyogombe ategura neza imitwe y'ingabo cyane cyane ibisumizi byayoborwaga na muvunyi wa karema karemajwe n'ibyuma ruganzandori yagabye ibitero biyogoza ubunyabungo afata uburasirazuba bwose bw'ikiyaga cya kivu kugeza kuri rusizi atsindikirwa cyijwi. ruganzu yateye ubugara bwa nzira ya muramira wari wafashije nsibura mu bura rya Ndahiro cya matare mu bitero yagabye kandi ubunyambiriri ubunyamirire Mukari. yatsinze ubugoyi byahi bwishya n'ubufumbira igice cyegereye ibirunga n'inyuma yabyo mu bihi bya ruganzondori harimo n'ibitero yagabye kuri ntare wa kabiri kibogora w’i Burundi atabajwe na rwayitariwe wayoboraga ubugesera maze ibisumizi bitsinda ingabo za ntare wa kabiri umwami Mutara wa mbere Mugeshi w'ihimbye mu gihumbi magana atanu mirongo ine na gatatu kugeza mu gihumbi magana atanu mirongo irindwi na gatandatu akaba ari mwene Ruganzu mwenyuruganzondori nibo watsinze igihugu cy'abenegwe cyari kigizwe n'ubungwe ubufundu n'igice cy'ubusanza abyomeka ku rwanda umwami kigero wa kabiri nyamuheshera wihimye ingoma mu gihumbi magana atanu mirongo irindwi na gatandatu kugeza mu gihumbi magana atandatu n'icyenda niwe watsinze ubukunzi n'ubusozo mu kinyaga abyomeka ku rwanda reka noneho turebe ibyo kurema ingerero zirinda inkiko z'u rwanda umwami kiri marujugera wihimiye mu gihumbi magana atandatu mirongo irindwi na gatanu kugeza igihumbi magana arindwi n'umunani akaba ari mwene yuhimaze mpaka yabaye umwami w'ikirangirire mu kinyejana cya cumi n'umunani mu bijyanye n'intambara akimara kwima habaye intambara yamaze igihe hagati y'u rwanda n'uburundi mu gitero cya kane cyo kurwanya uburundi ni bwo umwami wabwo mutaga yiciwe inkanda ho mu buyenzi ubu ni mu karere ka nyaruguru ariko hahoze ari muri nshiri n'ubu hari isoko bita inkanda cyangwa mu gatunda kuva icyo gihe umwami kiri marujugira yatangije uburyo bushya bwo kurema ingerero zigamije kurinda inkiko z'u rwanda ingabo zikarengera u rwanda zikanakora ku buryo rutongera guterwa ahereye ku mupaka w'u rwanda n’u n'uburundi niho nyine yabitangiriye aha havugwa ingerero za mututu gakoma buhanga ndara imvejuru nyakare bashumba na nyaruguru kuva kera na karo abanyarwanda bahoze ari intwari kandi bunze ubumwe kirima rujugira amaze gutsinda intambara yarwanye n’u yarwanyen'uburundi yashyize imbaraga mu gutera igisaka ibitero bikomeye bigabwaga n'umuhungu w'esharangabo n'ingabo ze z'abakemba zihangana n'iz'imbogo zari ziyobowe na mudirigi mwene Karemera ingerero zishingwa imunyaga igakuta n'irutare yatanze afite imyaka mirongo itandatu n'itanu y'amavuko abana be biyita batangana barajugira bitewe nuko nta mahana yabaye mu kumusimbura ndetse uyu mwami kirima rujugira yari yariyimakaje urukundo mu bana be no mu miryango y'abanyarwanda muri rusange umuhungu we Ndabarasa barasa ingoma mu gihumbi magana arindwi n'umunani kugeza igihumbi magana arindwi mirongo ine na rimwe nyuma y'intambara Gatsibo yafashe impinga ya rutare yubaka urugo rwe iruhinda akaba ariho aturuka agaba ibitero muri aho yaje kuyobora u rwanda n'indorwa ariko yibera cyane cyane mu ndorwa ndabarasa yateye umubare yica umwami waho biyoro na nyina nyirabiyoro ko icyo gihe u rwanda rugeza umupaka warwo ku kagera ku ngoma y'umwami mwambwe se nabyo ingoma guhera mu gihumbi magana arindwi mirongo ine na rimwe kugeza igihumbi magana arindwi mirongo ine na gatandatu nibwo u rwanda rwigaruriye amajyaruguru y'ubugesera umwami y'u huye mwene Mibambwe se ntabyo yarwanyije uburundi na karagwe yateye karinda wari umuhinza w'ubuhunde aramutsinda aranicwa umwami Mutara Rwogera yatsinze igisaka iby'umwami kigali rwabugiri wahawe igisigizo cy'inkotanyi yabaye igihangange agatangaza ababiriye aba ni abakoroni amateka ari muri iki gitabo agaragaza ko umwami kigali rwabugiri w'imyungoma mu gihumbi magana inani mirongo itanu na gatatu akageza mu gihumbi magana inani mirongo icyenda na gatanu yabaye umwami wamenyekanye cyane mu mateka y'u rwanda kubera ibitero byinshi yagabye bigatuma bamuha ibisingizo by'inkotanyi rwanga kugwabira rukayababisha n'ibindi aya mateka rero akagaragaza ko byatangaje abakoroni babiriye yatsinze abanyabungo n'abahima yigarurira ijwi ijwi riri mu kiyaga cya kivu atera ubushi no ku ishunga hose arahatsinda yazengurutse u rwanda rwose nta karere atatuyemo yateye ubufumbira mu majyaruguru y'u rwanda mu gace k'ibirunga ndetse atera no muri nkore ku ngoma ye u rwanda rwigaruriye burundu igice cy'uburengerazuba cyo ku nkombe z'ikivu na rusizi kuva mu bugoyi kugeza mu kinyaga kungoma ye kandi nibwo u rwanda rwabaye rugari ruruta uko rungana ubu ruratinywa cyane muri aka karere kose ibindi tuzabikomeza ubutaha twumvaga icyanga kiri mu bitero byo kwagura no kurinda u rwanda ibigwi bitazibagirana bikaba bikubiye mu gitabo amateka y'u rwanda kuva mu ntangiriro kugeza mu mpera z’ikinyejana cya makumyabiri ni igitabo cyatangajwe na komisiyo y'igihugu y'ubumwe n'ubwiyunge ibi rero byose tubabwiye bikaba bikubiye mu nkuru yanditswe mu gitangazamakuru igihe cyo mu kwezi kwa cyenda mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri umwanditsi wayo ni mutangana sitiveni tubonereho no kumusuhuza uraho mutanga reka ntabeminiye ahangaha nongere mbasababimukore sabusikarayibu layikeshena komenti kugira ngo icyanga kiri muri iyi nkuru ijyanye n'ibitero byo kwagura no kurinda u rwanda ibigo bitazibagirana kigere kuri benshi ntihagire uwo gicika n'umwe kuko ni amateka yaranze iki gihugu cyacu cy'u rwanda naho ubutaha rero cyawucawo